Nyabaki? Iyo Mana izavuga ku bafite amafaranga gusa ni Mana nyabaki? Sigaho, reka kuvangira Imana. Ntivangirwa, ntibangikanywa n'izindi mana. Yo ikeneye ngo ikwiharire, yiharire umutima wawe yonyine. Haleluya, haleluya! Haleluya. Kuyivangira kuriya, kariya gatogo ntabwo izakemera. Muri korari kariya gatogo ntizakemera, mu itorero ntizakemera. Niyo mpamvu izi ikabikandagiramo, ikavuga ngo noneho mbikandagiyeho. Hari umuntu wafunga itorero ry'Imana, Imana iri hariya ikamwihorera, ibona rirengana, yamukora. Hari umuntu uherutse kuntumaho, irambwira ngo mubwire ngo ibyo bintu urimo kwiha Imana ikakubuza ukanga kubireka, ngo iraje ibisobeke, ngo kubisobanura bizakugora. Yabisobetse, hari uwabisobanura? Imana idashaka ko bafunga itorero, hari uwaritunga n'urutoki? Ntibishoboka. Yaritunga urutoki akarara apfuye. Ariko kubera ko nayo imaze kubona dufite akavuyo, iracurika amaso ikabona ibisa gutya, yacurika ahandi ikabona ibisa gutya. Ariko ku cyumweru amapendo na za vuvuzela, noneho umuriro waratse. Nambutse ku mupaka ngo nzane ngo basake. Ese murasaka iki iwanjye ko biba bikomeye? Harimo ipendo, harimo vuvuzela, noneho harimo n'akandi gatoya. Iyo nkeneye guhimbaza Imana ndakavuze, nakaguze Tanzania. Byose birunze ngo ese ibi ni ibiki? Ni ibyo guhimbarisha Imana, harimo na Bibiliya n'indirimbo. Bwa kabiri ndagaruka ngo yikoreye bya bintu. Bwa gatatu ngo igendere. Barabimenye ibyo mama, ibyo ngendana barabirangije. Reka mbabwire, naragiye, ubukene bwaranyishe, bagiye kuntereza inzu, nibuka ko ndi umwarimu, ndavuga ngo reka njye gushaka inguzanyo muri banki. Ngezeyo endi nihuse, bantuma impamyabumenyi kandi nigiye ku birenge bya Yesu. Icyo ntuza mu buzima ni indangamuntu. Ndahagarara ngo mbashyire indangamuntu, ngende mbabwire umwirondoro ko naturutse muri toro. Ndavuga ngo reka njye kubaza uwampaye ubu bwenge bwo kwigisha, kuki atampaye na diporome ngo njye nyereka. Ngenda numva nababaye, njya imbere y'Imana mu gihuru. Wa muhungu wanjye, si ukizi icyo gihuru? Ntabwo nakikuraje. Ntuza ari he? Espoir kumwe na ntuza n'uyu nguyu. Wa muhungu nahoze muri, dore nguri, haguruka mama. Gihuru cyanjye, aba bahungu uko ari babiri na Espoir baraki, simukizi? Aho niho nagiye, ndavuga reka njye kuyibaza diporome, kandi ngiye gutinda, reka nze ndekera nsubire kuri ibi, kugira ngo ngiye gusubira kuri ibi mu kanya. Ariko reka mvuge iyo diporome nanone ga nayivuzeho, ngira amagambo menshi. Ariko numvise mbabaye, byari bigeze aho bampa amafaranga, bari bagiye kuntereza inzu icyamunara, bakandega ku bashumba. Reka, hari ahandi baturega se ko bagira ngo badusebye? Ntibagiye kundega mu bayobozi basanzwe, ni ukujya ngo ndimo ndahemuka kugira ngo basebye da, ngo wa muntu wanyu. Abayobozi bakari bo bampamagara ngo ko wumva barimo kukurega. No. Fata Bibiliya n'indirimbo, zamuka umusozi, njya muri icyo gihuru. Ngezeyo mvuga amasengesho menshi, ariko nkumva ntarimo kurenga aha.